family uyu munsi ndishimye cyane nkuko mubibona mfite ibintu biturutse irwa Gasabo so nkaba nabyohererejwe numwe mu bantu bakurikirana cyano reka namusuhuze cyane mfata umwanya mushimira cyane kuba yafashe umwanya akanyoherereza ibintu biturutse mu Rwanda Amza thank you so much kuri gift wampaye so ndashaka kugira ngo nifungure mwese mubibona nari natangiye gufunguraho gatoya ariko ka turebe ibirimo muri box ikintu cya mbere sinzi ikintu kirimo hangaha ariko turaza kureba ka turebe ibindi so nari natangiye gufungura kubera amatsiko menshi ariko ndavuga nti rekanze mfungure mwese mubibona so impano ziturutse mu Rwanda ni izi ngizi ahari wa adresse yanjye nshaka kuyerekana ariko reka dufungure ibi ngibi nahawe here kubi reka duhere kuri ibi ngibi Hamza thank you so much nawe niba ushaka kunyoherereza impano mu by'ukuri imiryango irafunguye no kunyandikira ukambwira aguha adresse yanjye impano ntazibona can I have the scissors please ke kankate na season rebe ikintu kiri muri iyi mpano idasanzwe ibintu nabibukaga kera cyane oh my goodness nishimye ku buryo mutashobora kumva amatsiko ni menshi sinzi icyo Amza yanyoherereje wakoze cyane guturuka mu Rwanda ukanyoherereza impano nyinshi nyinshi Yeah. Oh la la, thank you so much. Guys, ibi bintu narimbirwaye cyane. Narimbikumbuye cyane, narimbifitiye amatsiko, you know. Kera hari igihe twakoraga dutya tukajya mu shuri tukicara ariko ntitumenye ibintu biri mu bitabo. So, you know umwanya wo kugira ngo mbisubiremo. So, yanyoherereje igitabo cyo gusoma umwaka wa gatatu igitabo cyo gusoma umwaka wa kane oh my god gusoma umwaka wa gatanu ndetse n'umwaka wa gatandatu ya reka ndebe dufunguremo gatoya ndebe niki oh my god umva birandenze amanjwe kukanja kanjwa kwinjwa ninde wibuka ibi bintu ha bakame n'impyisi muribuka iyi migani yeah guys ibi ni ibintu bidasanzwe ndanezerewe cyane sinzi niba nzajya mfata umwanya nkabisoma byose ariko ngomba telefone ya mbere umuriro warunshiranyemo reka nkomezanye ni so murabona yuko ibitabo uko ari bi 1, 2, 3, 4. Ari bine. So guhera mu wa gatatu, mu wa kane, mu wa gatanu ndetse no mu wa gatandatu. So abafite amatsiko yo kusoma ibi bitabo, ya tuzajya tubisangiza hamwe. Okay, reka tujye ku mpano yindi idasanzwe ahangaha. Sinzi ikirimo, reka dufungure turebe. Ninde ufite amatsiko nk'ayo mfite? J'espère mwese mwayafite reka turebe ikirimo oh my god niki mushobora gufora natekereza ari iki reka turebe oh lord ndebere namwe iki kintu ntago gisanzwe izi zari inzozi zanjye kuba nabona umutako umeze gutya urugo ruhire ndaza guhanagura udufubanza twavuye hariya ariko ndaza guhanagura nashaka kugira ngo mbereke ibintu uko ari byiza cyane umutako mwiza urugo ruhire urumva igisabo n'agaseke ni ibintu bidasanzwe cyane oh my god ndanezerewe cyane ku buryo mudashora
kubyumva ya so ahangaha rero sinzi ibishobora kuba birimo cyangwa kuba ari fu cyangwa se ari ikindi kintu ndaza kugerageza mfungure gatoya ndebe ibiri muri iyi bar. Wow, ni iki biri hano sasa? Nari nzi ko ari ifu ndaza gufungura aka kantu ka mbere none ndabona hari n'ibindi bintu so mfungure mbe. Aha igurishwa no kosea iniki sasa corn soya blend ifu igenewe umwana ufite amezi atandatu kuzamura umva ndaje nywa ahubwo nanjye nubwo nafite uruhinja kano kanya ariko abana banjye bari hejuru y'amezi atandatu. So thank you so much kuri ifu nziza cyane wanyoherereje Amza ndagushimiye cyane kandi nshimira n'abantu bose bakurikiranye iyi surprise iturutse mu Rwanda agasa umutako mwiza cyane nje kuza kutegura nzaberekaho nawushyize ndetse n'ibitabo mu byukuri bifite narimbirwaye cyane so kuba yabinyoherereje ni ibintu mu byukuri ashobora kubasobanurira uburyo nishimye cyane ya so ngiyo surprise narimba fitiye nshaka kugira ngo dusangire twese ubwo niba wishimiye iyi video please shyiraho thumbs up kandi umbwire yuko mu byukuri nawe wanezerewe nkuko nezerewe naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose cyo cyo bye bye. So harimo ibintu byinshi cyane nzagerageza mbigire ibisome ibyivugo ibintu nk'ibyo ngibyo byose murimo murabibona so nzagerageza mbisome byose. Shining through, they say you're beautiful, and damn, it's true. You know, I wouldn't want to lie to you, so trust me when I say.